cyane cyane ko mbaye umunyamurenge ariko nabusa nabo n'abavandimwe ariko rero nabo nabanga na n'ubu utarabona umugabo kanyoni uzi impamo ya Mungu kandi ndimo n'impamo ya Mungu ndabimenya iki yamurenge nake n'impamo ya Mungu ariko ndiko mbona ngasanga ufite umunwa muremure bite byamwe uyu munsi nakiriye umuntu mukuru umuntu dukunda turi benshi umuntu twubaha cyane muri no industry yacu Living legend Kanyombya. Okay. Ndabona cyane cyane ko mbaye umunyamurenge ariko nabusa nabo n'abavandimwe ariko rero nabo nabanga ko turi bamwe twese. Ariko ndiko mbona ngasanga ufite umunwa muremure bite byamwe. Ni ukuvuga ngo umunwa ni ikintu Imana yamfashe ikampaye niyo mpana Imana yampaye. Ikintu yampaye. Ikintu Imana yampaye. Cyamurenge ndakimenya ubu kera niba ikintu Imana yampaye iki kintu Imana yaguhaye ni igiki. Ese kanya ubundi hari ikinyamurenge uzi? Ntabwo nyizi ariko ndashaka kugira ngo ukinyishe neza kuko urabona ikintu Imana yampaye icyo kintu ni igiki. Ikintu Imana yampaye rero ngo nzakoresha n'uyu munwa. Aya hari ikintu Imana yaguhaye kirenze ibindi byose. Icyo kintu ni igiki kanyo nje nari nzi ko ari umuntu. Ndumva ari umubiri uri kwataka. Uri kwataka umubiri wawe wose umubiri wawe wose uri kwataka. None waza ufite ikindi kintu. Nta kindi kintu mfite. Wakivuze. Kivuge? Ikindi kintu mfite ni uko mfite ibyishimo. Ariko ngiye kukubaza neza uretse ibintu byawe ibyo ukunda n'ibyo umunyamurenge. Usibye ko nanjye ngikunda. Kuko indimi nyinshi kuzimenya ni byiza kandi ukamenya n'ukuntu abantu babo bisobanura cyane bama bisobanura ariko rero none ndashaka kubaza yego ku mubiri wawe ikintu ufite ubwo mu munwa nta kindi kintu ufite cya danje n'ikiriya mukobwa uyu ushobora kuba wagaragara ko ikintu ni ikidanjere nta kindi kintu k'ikidanjere ngira kabewe keretse ari amaso amaso yawe niyo madanjiri tuhabona ko mfite amaso meza urareba nk'injangwe wagira ngo ni intobo bashizemo none bakujombe muto nta kindi kintu ufite nta kindi kintu ufite kitari amaso ndashaka kubaza ko ndeba ufite amabere kandi wigeze kunyongura mu rutindo urashaka umupretanda na n'ubu utarabona umugabo kanyoni uzi impamo ya Mungu kandi ndimo ni impamo ya Mungu ndabimenya iki yamurenge nake ni impamo ya Mungu uzi impamo ya Mungu ntawuhari None nakoze amakuru ndapfuye rero ikiganiro kirangije rwose n'impamo y'Imana kirangije n'impamo ya Mungu uzi ko ndava hano menye ikinyamurenge kandi kanyo reka uzi ko usa n'abanyamurenge urabizi ndabizi neza urabizi cyane se kanyo kabura ubaye umunyamurenge uwo banko muwuhe murara ngo mbo murara njyewe wabaye umurara wowe niba wararutse ntabwo nawe umurara njyewe njye n'ikirara umurara njyenda umurara wowe uko ubona na umurara si waba umurara ndi kuvuga woba muwuhe murara w'abanyamurenge ntabwo nawe umurara w'umunyamurenge niba bafite ibirara ntabwo nawe ikirara muri bo hakuna hapana ikirara njyewe kweri nuko ndi umuregendi nkaba nzi ko ndi umusare nkaba nzi ko muri afurika abanzi no mu buraya abanzi nkaba nzi ko no mu busuwisi n'ahandi muri arijantine n'ahandi wowe ukambwira ngo ndi umurara ubwo se nazoja he kweri tawunaje umurara ni ukuvuga ngo waba mu buhe bwoko abasinga abega abahiga ahagarara aho ngaho ako kantu wavuze nyuma ako ngako ako ni ko wavuze ni nako ngako ni naho ngaho uri umwega urekera aho ngaho ukomeza kubitiraho bitaza kuzana ushobora kubivuga kurusha bikazoza bizana umugese bikazoja bizana umugese abanyamurenge babega dore ngo uyu muzehe abanyamurenge babega turashize abega mu banyamurenge bari none rero urazi ko baranyakiriye ariko muri Kenya abanyamurenge umugabo mwiza wa mbere ni Gaston yanyakiriye neza muri Kenya wamenye ko Gaston yagiye muri Amerika ari muri Amerika Gaston yagiye muri Amerika ari muri Amerika tujya tuvugana Terezia wa Yesu yewe turagusuhuje tuhama tuvugana Gaston turagusuhuje cyane inshuti yacu nageze yo mpaye ishati ampa ipantaro Gaston ni umwana mwiza ariko wundi aranyambura ninde wundi wakumva hari umuntu wanyambuye yitwa niba arinda sembeze wa kabu ni umunyamurenge nawe ni umunyamurenge w'umuboyi akora mu mahoteli ateka ibiryo aranyambura yitwa ndamwibagiwe aba muri Nairobi
ari Nairobi no muntu wo muboye ari muntu wa Nairobi wambuye kanyonjo ayangura ibihumbi ijana ibihumbi ijana bya kanyonjo batwaye tugiye kugusengera ntamahoro uzabigiriraho njya gusenga hirya uramusengera sabiki aya masengesho aya mugenda murata murata amasengesho urarata amasengesho urasengera umuntu ngo apfe wari uzi ko mu masengesho hazamo abaruzi wari uzi ko abantu bose baterana mu giterane bakaza nangwa bakajya mu itorero bakaba bari hariya arewe harimo abaruzi baba bahiga abantu bameze bati abantu b'Imana abantu b'injiji badafite imbaraga kandi imbaraga uzivana kuri Yesu abadafite Yesu rero bakaza baje kwigana ibintu byo gukora barabaroga Nese kanyo nawe rimwe muri abantu bazabwiye ngo hari abantu baza mu rusengero atari uko ari abakristu ari mu kigare gusa hari abaruzi n'ikigare kirimo n'ikimodoka ubu n'ikigorofani wowe ntacyuzi uracyari umwana ntakintu mbiziho kabisa ndakubwiye hari abaruzi baza bakaza ndani bakaza baje gutora abaje mu kigare bambaye neza bakareba bakabagira amashari bazana amashari kandi ishari ni ikintu kibi cyane ugasanga rero nibo batoragurwa n'abo baruzi ko bafite za puissance za satani none kanyo wizi karifa yaragupostinze ura ni inshuti yanjye inshuti magara naramukunze uramukunze cyane namye mukunda ese nyuma yo kugupostinga mwigeze muvugana basi hari umuntu umwe wigeze kumbwira ngo arashaka kugira ngo abwire wizi karifa zanyu azandundekera amafaranga namubwira wizi karifa zanyu ntago muzi ariko wizi karifa ni inshuti yanjye kuko yagize neza hari undi uri muri Amerika witwa Snoop Dogg nawe kandi Snoop Dogg noneho we murasa Snoop mbwa ndamuzi naramubonye doge simbwa doge ni imbwa kabisa na bull doge nawe aravuga ngo ni bull doge ibyo byose ni imbwa doge ngiye kwari byose biro bya doge ariko umuntu yitwa bull doge gute nanjye ese kanyombya bisobanuye iki kanyombya ni inyoni ni inyoni kanyombya inyoni y'inyombya ubwo hajeho kabihinduka najaho nyine uguhita uhinduka wowe se najaho bigahinduka ni ukuvuga ngo wowe kanyombya ubuhindutse iyo nyoni y'inyombya ariko reka kumbwira ikinyamurenge ujya kunyigisha ikinyamurenge wagira ngo n'icyongereza uri kunyigisha wowe urambwira ikinyamurenge kugira ngo ninyige ntagikunze kuko nanjye namye ngukunda ariko kuko nta mugabo ufite biranga wakwiyaranje ukiyaranje ugashaka umugabo nawe ukibyarira umwana kuko biratinze ejo muzabura umukecuru amabere amaze gukura none amabere ndabona agiye kugwa azaramirwa nande none se kanyo ntiyaranje ngende mfate umuhungu umukwe ntiyaranje ngire gute umukwe asugira amafaranga kaya nico kibazo ugomba kujyaho nimero taga nimero zawe muri Amerika baza gufasha nimero yanje piki wipininga kuri kino kiganiro hasi bayipininga ku kiganiro zero karindwi umunani undi munani iminani ingahe iminani ni ibiri zero karindwi umunani umunani mirongo ine na rimwe mirongo ine na rimwe mirongo icyenda na karindwi icyenda karindwi mirongo itatu na rimwe itatu na rimwe iyo ni imero washatse kalisa ko kubera umugabo nawe ko yatinze yaratinze ameze nk'igitoki cyahiye kigiye kumanyuka cyanetse none kanyo kubu ko hari abantu bambwiye ngo nzakubaze ngo mbese ngo nguze ubasha ngo kurya igisheke igishe waretse n'inyama ndazirya n'inyama ndazirya nta muntu n'umwe ushobora